Imana ishimwe bishobokera muri Yesu rwose ifo kutse tubivuga dushize amana kuko Yesu bamwita mu gifaransa bamwita rédempteur ni umucunguzi ndashaka gusobanura iryo jambo gucungura icyo bivuga ikiganiro turebera hamwe cyakorwa kugira ngo tugarure Eden mu muryango wacu. Turizera ko mwese abakunzi bacu muri amahoro, abagize ibyago mwihangane, ababyaye turabateze, abari mu bibazo mukomere, Imana izabigenza neza kuko bizaba. Turakoze rero tumaze kubashimira ko mukomeje kuba hafi yacu mukurikirana ibiganiro byacu. Tugarutse mu kiganiro twabasezeranije ubushize twababwiye ko uyu munsi turi buvuge ku mugisha wo kugira umuryango wubaha Imana. Kuko ibintu byose tubona ibibazo byinshi dufite bishingiye ku cyaha kutubaha Imana. Umuntu yubaha Imana ntiyakwica mugenzi we, umuntu yubaha Imana ntiyatinya umudamu we, umuntu yubaha Imana ntiyatendeka abafiyanse, umuntu yubaha Imana ntiyabyara ngo akigiye, umuntu yubaha Imana ntiyakora akazi ngo ajye kubera amafaranga yose yarangize. Ibintu byose ibibazo byinshi bishingiye ku kutubaha Imana. Uyu munsi rero turavuga ku mugisha ukomeye wo kugira umuryango wubaha Imana. N'abatindiye rero ndagira ngo umutumirwa wacu uyu munsi abasuhuze anabibwira n'abafata umwanya munini tubahaye ikaze cyane. Barakoze cyane Elise, nanone ndasuza mwebwe mwese mukurikiye uru rubuga kandi mwebwe mwese mushaka kubaka imiryango myiza, yaba ari imiryango yubaha Imana ariko yaba ari n'imiryango yubaha n'abo mubana, kuko buriya ijambo ry'Imana riravuga ngo ntabwo dushobora gukunda Imana tutareba tudakunda abantu bo tubana nabo buri munsi. Rero mwese ndabasuje, nitwa Didier Habimana, nanone n'umugisha reka no bunagiriwe bwo kongera gutumirwa muri iki kiganiro. Imana igumugisha Elise. Amen. Rero ngira ngo ibidakwiriye abadukurikira icyo twari twababwiye ko umunsi turi buvuge cyane ku mugisha wo kubaha Imana mu muryango wubaha Imana wakabaye ubona ibintu cyangwa se kugira ngo mwaza no kutubwira no ku muvumo ushobora kuza ku muryango kubera ko tubatse Imana. Rero tudatindiye abadukurikira tuzi neza ko bahora bafite amatsiko yo kuzana byiza babicemo, nagira ngo dutangire mutubwire umugisha wubaha Imana ubundi umeze ute, iyo mugisha ibishyire ni ibihe, n'iki cyatuma tutayibona. Imana ibamugisha. Ubundi ni topic nziza cyane rwose, kugira umuryango wubaha Imana ese nizihe ngaruka zabyo, niye migisha ibirimo. None se ntubashye Imana nyine ko nizihe ngaruka mbi zishobora kubaho ari njyewe ari no ku rubyaro rwanjye. Reka ntangire, hari ijambo Bibiliya ivuga amagambo menshi cyane ku bijyanye n'urubyaro, bijyanye n'umugisha wo kubaha Imana, ariko reka ntangire wenda mbabwira ijambo rimwe ryanditse mu Itangiriro igice cya 18 ku murongo wa 19. Ni Imana yavuga kuri Aburahamu. Itangiriro 18 ku murongo wa 19, reka masome. Bibiliya iravuga ngo kuko icyatumye menya Aburahamu ngo ni ukugira ngo ategeke abana be ngo nabo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka bakora ibyo gukiranuka baca imanza zitabera, kugira ngo azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho. Imana iravuze ngo icyatumye Imana imenya Aburahamu ngo ni ukugira ngo, iyo Bibiliya ivuze ijambo kugira ngo ibishatse kwerekana impamvu. Icyatumye umuntu runaka mumenya kugira ngo tujya dukunda kuvuga ngo nitamwimbia Bwana, kubera iki? Ngo kubera yuko anzi, kubera ko yamenye izina. Hari indimo nyinshi tugunda kuririmba ngo Imana yaramenye, ariko buriya kuvuga ngo Imana yaramenye ntuvuge impamvu yakumenye, biba ari ubutumwa bw'igice. Imana rero icyatumye imutoranya ikamukura mu banyamahanga muri Uriya Bakarudayo Aburahamu ngo ni kugira ngo ni ngombwa cyane. Iyo ikintu kitazwi impamvu yacyo gikoreshwa ibitari byo. Mu Cyongereza bavuga ngo when the reason for something is unknown, ngo the abuse is inevitable. Nuko iyo ikintu kitazi, Elise urabona wambaye kanzu nziza, umuntu atazi ko iyo kanzu ari yo kwambara yayikoropesha, nukuvuga iki? Aba yabuje, donc abayikoresha ikwiriye kutakoresha. Kumenya rero impamvu y'ikintu. Iyo turimo turaganira ku mugisha mu muryango, reka duheraho ngaho impamvu y'umuryango. Imana iri mu muryango ni impamvu n'iki yashakaga. Bibiliya yavuze ngo icyatumye Imana itoranya Aburahamu ikamumenya ngo ni ukugira ngo
ivuga ibintu bitatu. Icya mbere umuntu gutoza abana bo mu rugo rwe ngo n'abazabakomokaho. Urumva igize generation nyinshi ziri imbere ngo kubatoza icya mbere kugira ngo Bibiliya yavuze ngo gukomeza mu nzira y'Uwiteka. Urumva ko gukiranuka twavugaga umugisha uba mu muryango wubaha Imana, umuryango ubukwiriye gukomeza ngo mu nzira yo kubaha Imana. Icya kabiri ngo nuko gukora ibyo gukiranuka. Icya gatatu ngo bagaca imanza zitabera, ngo ibyo niba bikora ngo bazahabwa umugisha, ngo Imana izabazanira ibyo yari yaravuze kuri Aburahamu. N'ibiki yari yaravuze kuri Aburahamu? Yari yaravuze ngo izina rye rizarishyira hejuru, wazaba umugisha, ngo kandi Imana izamugira umugisha mu mahanga yose. Ngo uzamwifuriza umugisha azahabwa umugisha, ndetse ngo n'uzamwifuriza umuvumo nawe azahabwa umuvumo. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Imana irimo iravuga ngo umuryango iwushyiraho kugira ngo twebwe turiho ngo dutoze abana bacu, dutoze abazabakomokaho, ngo kugira ngo bakore ibintu byari uko ari bitatu: gukomeza mu nzira yubaha Imana, gukora ibyo gukiranuka, ngo bagaca n'imanza zitabera. Ibi bintu bitatu rero iyo bibaye mu muryango, umuryango wasobanukiye impamvu yabyo. Elize, ibyo wavuze ni ibyangombwa cyane. Ugitangira wavugaga ngo umuntu yubaha Imana ntiyaca inyuma y'uwo bashakanye. Ariko buriya reka nkongereho ikindi. Buriya iyo uciye inyuma y'uwo washakanye ntabwo ubugira nabo washakanye gusa, uwo mwashakanye ubuca ugirira nabi n'abana bazagukomokaho. Iyo ubaye niyo waba utarashaka ukaba uri umukobwa uri aho ngaho tu ugenda uryama hariho hose mu mageto yose, cyangwa se uri umuhungu ugenda wesitara abantu ngo nzakurongora nawe nzakurongora, umwe akaba ari Rusumo, undi akaba ari Bugarama, undi akaba ari ahantu wenda i Nyamirambo, undi akaba ari Gikondo, bose bakaba bipanze ngo ntegereje umunsi bazapfuka bagatera ivi bakanyambika impeta, kandi bose waragiye ubaparika ahantu. Ntabwo ubugirira nabi abo ngabo gusa, ubugirira nabi nejo bundi n'abazagukomokaho. Niyo mpamvu igihe Imana yabwiraga Aburahamu ngo icyatumye nkumenya ntabwo ari kugira ngo uhabwe umugisha gusa, ntabwo ari kugira ngo uzakomere gusa, ni ukugira ngo utoze. Actually na nubwo Bibiliya ivuga gutoza, ivuga gutegeka, usibye ko mu yandi magambo ari ugutoza, to train, kugira ngo utegeke abo mu rugo rwawe ngo n'abazabakomokaho. Iyi principe rero y'umugambi w'Imana ku muryango, katari umugambi ugarukira ku bukwe gusa. Abantu benshi nigeze kumva umusista umwe wigeze kumbwira ngo njyewe ngo ndifuza kuzagira abana babiri b'impanga, ngo ubundi ngo nkazajya mbasukisha imisatsi gatendera, ngo tukambara fume, ngo tukajya mu modoka ya decapotable, mu modoka bafungura decapotable, twarangiza tukajya turya ice cream turi mu modoka ya decapo, n'utwana twibiri tw'umanga twambaye fume. So urumva we kuri we umuryango ni umupapa mwiza wenda bogaru wateruye ufite six pack ufite umeze neza, n'umumama mwiza ufite abana babiri b'impanga bari kujya ice cream bagenda mu mwa. Ntabwo ari umugambi w'umuryango. Umugambi w'umuryango urenze kuba muri vacances ku Kivu. Umugambi w'umuryango, umugambi ku muryango, umugambi w'Imana ku muryango urenze gukora ubukwe warangiza ukajya muri honeymoon Hawaii cyangwa se Seychelles. Umugambi w'Imana ku muryango ni ukugira ngo abazagukomokaho bazakomeza inzira y'Uwiteka, bazakomeza inzira yo gukiranuka. Ni byiza rero ko umuntu wese ugiye kubaka urugo cyangwa umuntu wubatse urugo agomba gusobanukirwa umugambi w'Imana ku rugo rwe. Birenze kubaka inzu, ukagira inzu ku Muyumbo, ukagira iyindi wenda Karumuna, ukagira iyindi Nyarutarama. No, umugambi w'Imana ku muryango birenze kohereza abana muri Amerika, abandi bakajya wenda kwiga South Africa. No, umugambi w'Imana ku muryango ni ukugira ngo yabivuze ibi bintu bitatu, kugira ngo utoza mu rugo rwawe gukomeza inzira y'Uwiteka, gukomeza inzira yo gukiranuka no kuzaca imanza zitabera. Guca imanza zitabera bishatse kuvuga gushyiraho justice mu byo muri domaine yari. Ntabwo ari kuvuga ko twese turi abacamanza, ariko wabona umukene ntumurenganye, mbese kubaho ubuzima bwo gukiranuka, ntugire aburenganye. Ibi rero niyo bitabizana. Ubundi si iyo mbikoze ni uwuhe mugisha uvamo? Naho ngaho, kuko iyo utabizi neza, iyo utanze umugambi w'Imana ku muryango, wavuga ngo nta n'impamvu yo kugira ngo mbeho ubuzima bwo gukiranuka. So ni uwuhe mugisha uvamo? Hari imigisha y'ubwoko butanu, wenda ndayivuge nirukanka nihuse. Reka maze nyivuge wenda vuba vuba, uragenda umbaza ibibazo kuri yo, kuko ubundi ni umwanya muremure dushobora gutinda. Icyambere nuko nyine abana bawe babaho umumaro.
cyane cyane mu kubaha Imana. Nicyo cyambere nicyo twita kubaha Imana. Umurage wo kubaha Imana. Umurage wo kubaha Imana. Hari ingero nyinshi iyo usoma Bibiliya ugasanga umugaragu w'Imana yitwaga Timoteyo. Timoteyo yari umupasiteri, yari umubishop mu itorero rya Efeso. Yari yarabwirijwe na nyina ariko atozwa na Paulo, ariko Paulo amwandikira aravuze ngo nzi ukwizera kuba muri wowe kutaryarya, niko yavuze. Urumva nzi ko wubaha Imana mu buryo butari bwo ku rurimi. Umunsi dufite abantu benshi bakunda Imana ku rurimi, dukunda Imana ku rurimi ariko bitari mu mutima. Ariko yavuze ngo nzi ukwizera kuri wowe kutaryarya, ngo kwabanje kuba muri nyoko. Ntabwo ari nyina gusa, twabanje kuba muri nyoko unique, ngo na nyogokuru wawe Loisi. Amubwira generasiyo 3 zari zirimo kubaha Imana. Ibyo rero umuntu yabitindaho, nicyo cyambere kigaragara mu kubaha Imana mu muryango. Urumva Timoteyo yari afite gukiranuka kutaryarya, kutaryo kuririmi abikomoye kuri nyirakuru. Nibyo yari navugaga, umugambi w'Imana uburenze famiye runaka, ubureba n'abazaza n'abazabakurikiraho. So nicyo cyambere n'umugisha rero kugira kubaha Imana kutaryarya, niwo mugisha wa mbere. Umugisha wa kabiri ni umugisha w'ibifatika, ubutunzi. Buriya Elise, Imana ishaka yuko hari umugisha w'ubutunzi uba ku bantu bubashye Imana. Nshobora kwereka imibare y'ubushakashatsi bwakozwe na dukomeza kubisesengura. Umugisha wa gatatu nanone uba kubaha Imana uba mu muryango ni indangagaciro, nizo twita indangagaciro. Ni ukubaho ubuzima tuvuge wakire, kuko indangagaciro kuvuga merci tubyigira mu rugo, kuvuga ngo mbabarira n'amagambo yoroshye, merci cyangwa excuse moi, pardon, sorry, mbabarira. Ibyo ni indangagaciro twigira mu rugo. Buri uburere bwo mu rugo yewe bufite umumaro cyane. Ushobora kubona n'abantu bakijwe ko batagira uburere, nubwo bakijwe ko bakaba badafite uburere bwo mu rugo. Indangagaciro za mbere, urukundo, gukora cyane, kubaha abantu, kwita ku bashyitsi, kudasuzugura, ibyo byose izo ndangagaciro indangagaciro twigira mu rugo. Nawe tuzivoma, ni umurage nawo dukomora, umwe muri ya migisha dukomora mu kubaha Imana. Ikindi ni imibereho myiza. Icya mbere navuze ubutunzi, ariko icya kabiri ni imibereho myiza, kuko ubutunzi n'imibereho myiza biratandukanye, ushobora kwisobanura nabyo. Imibereho myiza ni igihe umuntu runaka aba yarabayeho afite nk'amahoro runaka, anezererwa bike afite cyangwa se byinshi afite cyangwa se amashuri afite uko yabangana kose. Iyo mibereho y'umupapa wicarana n'umubyeyi n'umudamu we akamwubaha, n'abana we n'umupapa agatera isengesho, abana bakaririmba, hanyuma mama agakoma amashyi. Iyo mibereho, uwo munezero wo mu muryango, ibyo ntabwo ari ibintu bigarukira kuri Imana, iba yaragennye ko bizagarukira ku muryango we gusa. Kubaha Imana rero bizana iyo mibereho, izana iyo mibereho itarimo urumogi, iyo mibereho itarimo violence, itarimo gutukana ku buryo umuntu ashobora kugira imyaka 18 yasohoka kumva umuntu avuze ati wowe yakumva nk'igitutsi, akabaza papa akavuga ati simundi igiyo bivuga iki, cyangwa se imbecile bivuga iki, kubera ko yabyumvishe, kubera ko yakuze mu mibereho itarimo ibyo bitutsi no kubaho nabi. Icyanyuma nanone nshaka kuvuga ni ubwenge, wisdom. Ubwenge nanone umuntu aburagwa mu muryango. Hari ubwenge ubundi bavuga ubwenge ntabwo ari kumenya mu ishuri gusa. Icyo wiga mu ishuri ni knowledge n'ubumenyi, ariko kumenya gukoresha bwa bumenyi kenshi babyigira mu muryango. Ibyo bintu byose mvuze uko ari bitanu, umuntu ashobora kugenda bisengura akumva neza umugisha uba mu kugira umuryango wubaha Imana. Ndetse ibyo numvisemo byo cyane nuko buri muryango ukeneye umucunguzi uzana umurage wo kubaha Imana. Ugomba kugira ubuhera. Uvuze neza, ako ngako nanone nuko kumprovoka ari akantu uvuga ubwo buri muryango ugenera umucunguzi. Nibyo bikeneye umuntu uhagarara mu nibyo rwose, kugira ngo
umuryango uzahabwa umurage wo gukiranuka wo kubaha Imana. Oh yes, uvuze ukuri. Hari umuntu ugomba guhagarara akavuga ati umuryango wacu wabagamo abasinzi, umuryango wacu wenda wabagamo abarozi, none ngiye gutangira. Yewe uwo muntu gufata icyo cyemezo cyo guca akarongo akavuga ngo ubusinzi bakatiye kuri njyewe, cyangwa se ibintu data yagize wenda abagore 3, sogokuru yari afite 7, ubusambanyi bw'iwacu nciye akagozi bizatangira kuri njyewe. Bishobora no kuba muvuzi ibyo navuze by'imibereho, bakavuga ati nta mwana w'iwacu warangije amashuri 6 ya mbere ya abanzi, none ngiye gukora cyane bikatiye kuri njyewe. Ibyo ni ngombwa cyane. Aha rero niho haziramo nanone Imana. Ntiwakubaka, ntiwagira umucunguzi, ntiwaba umucunguzi w'umuryango wawe kubw'imbaraga zawe gusa. Ndabyumva, effort na determination, kugira umuhate n'imbaraga ni byiza, bigira umumaro kandi ni byangombwa cyane, na Bibiliya irabyigisha, isaba abantu kutaba abanyabuti. Ariko Imana yibanje imbere, warangiza ugakurikizaho ya effort na za mbaraga na wa muhate, uzaba umucunguzi w'umuryango wawe. Uzavuga ngo ibi rwose ndashaka kubisezerera, bigarukiye kuri njyewe. Ibintu byo gucana inyuma, cyangwa se ibintu by'ubusambanyi, kubyara abana nka pondeze ugenda utera amagi hirya no hino, bikatiye kuri njyewe. Cyangwa se violence, byandi twita mu Kinyarwanda bakoresha ijambo ryiza cyane, amacakubiri. Nibyo nashaka kuvuga, amacakubiri yo mu muryango. Ugasanga abantu bacyuje ubukwe, ariko onke ntashobora kuhagera kubera ko wenda tante we mu gihe cy'imyaka 57 tante we yararongowe, hanyuma arongowe wenda ndetse ibintu nk'ibyo by'imiryango bizana amakimbirane. Rero bisaba uwo mucunguzi. Iyo rero ari kumwe n'Imana rwose bica karande mbi, bikinjiza umugisha mu muryango. Nari ntabanye kuko nagiye kuri kariya mwavuze ngo icyatumye Imana imenya Aburahamu. Yes. Nakoze cyane, nagatekerezaho cyane. Ni ukuvuga ngo umuntu wese akwiye kumenya icyatumye Imana imenya cyane. Aho uhagaze hose utekereje kuri iri jambo, wenda numara kubyumva uraza gukoresha neza icyatumye Imana ikumenya. Noneho uhagarare uhinduke umucunguzi wawe, kugira ngo haze umugabane, umurage w'amahoro, umurage wo kubaha Imana mu muryango wawe. Ako kantu karangirije, nagira ngo abadukurikiye bagatekereza ko Imana yakunze kubera impamvu. Pastor, murakoze cyane. Nyine muravuga tugasanga afite byinshi byo kubaza, hari na byinshi mvumbuye. Kenshi dukunze kumva muri sosiyete nyarwanda, ariko ngubu yenda niyo turimo, ariko ndateka ko hari n'abatari mu Rwanda bazadukurikira. Tukunze kumva ngo karande, ariko ngo abanyarwanda bagira karande, ariko uriya muryango ugira karande, ariko nguriya muryango. Ariko ntitujya dutekereza ko karande ishobora gusimburwa n'umurage mwiza. Karande nziza ibaho, akabona karande mbi. Nuko abantu bavuga karande nyine bakumva inyatsi, bakumva imikoshi, bakumva kugumirwa, gukenyuka, ibyo byose nabyo nibyo birahari. Ariko reka nkwereke nka kuri icyo cya karande, nkwereke karande nziza. Reka nkwereke ibyanditswe bike cyane byo muri Bibiliya, cyangwa nkubwire ubuzima bw'abantu, kubera ko n'abadukurikiye bose ntabwo nzi ko bazakurikira Bibiliya. Ariko mwumve, reka mbere kuri Aburahamu, uwo twavuze ngo Imana yaramumenye kugira ngo atozaho mu rugo rwe, ategekaho mu rugo rwe kubaha Imana, gukomeza inzira y'Uwiteka, kugenda bakiranuka kandi baca imanza zitabera. Umva Aburahamu, iyo usomye nka Bibiliya ugasoma mu gitabo cy'Itangiriro 13 ku murongo wa 2, ubwo bavuga Aburahamu, bavuga ngo Aburahamu we yari afite ubutunzi bwinshi bw'amatungo n'ifeza n'izahabu. Bavuze Aburahamu ko yari umukire, yari afite ubutunzi bwinshi bw'amatungo, ifeza n'izahabu. Aburahamu yabyaye umwana witwa Isaka. Umva ukuntu bavuga kuri Isaka. Umva Aburahamu yari afite amatungo, ifeza n'izahabu. Bigeze kuri Isaka ku Itangiriro 26 ku murongo wa 12, baravuga ngo Isaka ngo abiba muri icyo gihugu, ngo muri uwo mwaka yeza ngo ibirutaho inshuro 100 bw'Uwiteka mu mugisha. Umva rero umugisha barawuvuga. Ku murongo wa 13 bavuga ngo uwo mugabo ngo aba umukire, agenda arushaho ngo ageze aho yabereye umukire cyane,
iyo bibiribwa ngo aba umukire virgule aba umukire cyane ngo ageze aho yabereye umukire cyane. Umva Bibiliya niko ivuze, we yari afite imikumbi. Wumva Aburahamu se yari afite iki? Amatungo, ifeza n'izahabu. Uyu we ngo yari afite imikumbi n'amashyo n'abagaragu benshi, ngo bituma ngo bafite abagira ishyari. Umva Aburahamu yari afite umugisha runaka, hari ibyo yari afite, abyara umwana witwa Isaka, nawe agira umugisha urushe wa Aburahamu. Hanyuma Isaka nawe abyara undi mwana witwa Yakobo. Ubwo niyo bavuga Yakobo mu gice cya 30 cy'itangiriro ku murongo wa 43. Narwo ngo uwo mugabo ngo agwiza ubutunzi cyane, ngo agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu, ngo n'ingamiya n'indogobe. Now dushobora gukomeza iyo linye yose tware kuri Aburahamu, Isaka, Yakobo yabyara abana 12, ariko niyo twavuga mu umwe wenda nka Yosefu. Yosefu we ntabwo yari afite ubukire gusa, we ngo yari afite n'ubwenge bwatumye ashyiraho plan stratégique ya Egypte imyaka 11. Nk'uko mu Rwanda tugira ngo vision 2020, nawe yashyizeho vision yo muri Egiputa imyaka 11. Aravuga ngo imyaka 7 ya mbere bazajye beza basarure, ngo 1/5 cy'ibyo basaruye, 20% by'ibyo basaruye babizigame. Donc ashyiraho plan stratégique économique y'igihugu cya mbere cyari gikomeye cyo gihe ku isi. Wibuke ko icyo gihe Egiputa yari super power, yari super puissance, cyari igihugu gikomeye. Ashyiraho plan stratégique, nuko ubutunzi bwe ntabwo bwari bwo kugira imikumbi gusa, ahubwo bwari ubutunzi bw'igihugu cyose urebye. Kuko yari wa kabiri kuri Farao, Imana mu ubwenge bwo kuyobora abera umugisha ari Egiputa n'amahanga yazaga guhahira muri Egiputa. So uhereye rero urebye nk'ibyo wavuga bya karande, ushobora gusanga umugisha wa Aburahamu warageze kuri Isaka, ushobora gusanga umugisha wa Isaka warageze kuri Yakobo. Niyo mpamvu navugaga, iyo ukoze nabi uyu munsi ubuhemukiye Isaka wawe, ubuhemukiye Yakobo wawe, ubuhemukiye ndetse na Yosefu wawe. Nukuvuga uyu munsi ushobora kugenda ugakora ibyo ushaka, ukagira ngo urwemukire uwo mwashakanye, urabimukira abana bawe. Oya, uhemukiye umwuzukuru wawe, umwuzukuruza wawe. Ariko nanone iyo ukoze neza ubesheje umugisha umwuzukuru wawe n'umwuzukuruza wawe. So karande nziza rero nazo, cyangwa se umugisha mu muryango nawe urahari. Ariko nanone ku rundi ruhande, iyo ukoze nabi nanone usiga umuvumo ku muryango wawe. Topic ngira ngo ni ndende cyane, uko umuntu avuga agenda yumva ibindi byinshi atarazi. Kuko nk'ubu ngubu ndatekereza nti hari umugore ushobora kuba uri gutureba, cyangwa umugabo, cyangwa umwana akavuga ati none mbavuze Aburahamu, yewe umurage wo kubaha Imana kuri mu muryango wawe uzazanwa nande? Ese ureba jewe mama, ureba papa, ureba abana, pasa ko nta kintu ari kutuvuga, uyu murage ubundi ureba nde pasa? Very good, ikibazo cyiza cyane, I love it, ndagikunze cyane. Na wambwa ndishobora kuvuga ibya Aburahamu kabata haje nibyo muri Aptikiti, nibyo mu gihe cya kera. Ariko reka mbanze nsome umurongo umwe muri Bibiliya utangaje. Uravuga, wanditse mu gitabo cy'imigani, Proverbe, igitabo cy'imigani. Bibiliya iravuga, reka masome mu gice cya 13 ku murongo wa 22, imigani 13 ku murongo wa 22. Iravuga ngo umuntu mwiza ngo asiga umwandu n'umurage. Umuntu mwiza asiga umurage ngo uzagera ku buzukuru be, ngo kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubicwa abakiranutsi. Definition y'umuntu mwiza ntago ari ugendera muri vewiti, nubwo kugenderamo rwose n'umugisha Imana ishobora kwiguha. Umuntu mwiza ntago ari utuye ahantu mu nzu nziza. Umuntu mwiza bire yamuvuze, yavuze ngo nuzasiga umurage uzagera ku buzukuru. Nkuko twavugaga ngo Timoteyo yari afite umurage ukomoka kuri nyirabukwe, kuri nyirakuru. Umuntu mwiza ngo asiga umurage uzagira no ku buzukuru. Wowe rero udukurikiye ukibaza ngo ese ko ni gute nakora kugira ngo umuryango wanjye ube umuryango w'ukiranuka? Hera kuri wowe, ba wa mucunguzi wavugaga cyakarongo. Umuryango wawe uvuge ngo niba mu muryango wanjye uziko nasobanukiye ko babandwaga. Kandi naje gusanga mu muryango yacu yo mu Rwanda n'abantu baki cyane bafite byibura nka generation enye zubaha Imana. Nubwo akaba afite se wubaha Imana na sekuru wubaha Imana na sekuruza wubaha Imana. Ni bakeye, barahari rwose, barahari benshi usanga afite nka sekuruza wubaha Imana, ariko ni bakeye. Ariko hari abantu bari bakibandwa mu minsi
hari n'abantu njya numva kuri televiziyo bajya biyambika ubusa bakajya hariya bakavuga ati twebwe turyamana n'abo dushaka cyangwa se tuzajya gusenga Imana y'u Rwanda turaterekera tubigarure, bakagira ngo bari kwigirira neza. No, bari kwikurura umuvumo kuri bo ariko abazabakomokaho n'abazabakomokaho, kubera ko gukiranuka bishyira ishyanga hejuru. Gukiranuka, umukiranutsi atuma abana be bagubwa neza. Ni nako mu migani cya 27 bavuga gukiranuka gutuma abana babo bagubwa neza. So wowe rero utwumva ushobora gutangira umunsi gukiranuka bivuga iki? Erega urugero rwa mbere rwo gukiranuka ruhera kuri Yesu. Niwe gukiranuka kw'Imana, niwe Imana yaduhaye kugira ngo nitumwizera tubarweho gukiranuka. Kwakira Kristo rero ntago ari ibintu gusa bizatuma tujya mu ijuru, ni byiza, ni nayo ntego ya mbere, tuzahabwa ubugingo buhoraho. Ariko nanone umugisha uri muri Kristo Yesu ugera no ku bana bacu no ku buzukuru bacu ndetse n'abazadukomokaho. Nibyo bituragira wa muntu mwiza. Umuntu mwiza rero wasiga umwandu, asiga umurage uzagira ku bantu no kubuzukuru. Reka nkongere z'ubuzima busanzwe bwa nonaha. N'ubushakashatsi bwakozwe bukorwa muri Amerika. Umugabo yagiye muri prison ajya gusura abantu muri prison bari bafunze. None icyamutangaje nuko yajyaga hama prison menshi agasanga abantu bafite izina rimwe rya famille. Murabizi umuntu ashobora kugira izina rya famille nk'uko umuntu ashobora kwitwa izina runaka. Yego, izina runaka. Ugasanga wenda so yitwa gutyo, so kwitwa gutyo. Muri Amerika bashobora no kubitrackinga bakagira nko muri generation nko mu 1400 bafite ayo mazina gusa. Ageze muri prison asanga abantu benshi bitiranwa izina rya famille bitwaga Jukes. Noneho agira amatsiko, ni gute ari abaprisonnier benshi bitwaga Jukes. Ni inkuru yabayeho. Noneho ashakisha amateka yabo, asanga bose bakomoka mu mugabo witwaga Max Jukes yari yarabayeho mu myaka ya kera cyane. Yari yarabayeho mu myaka ya kera mu 1700 na. Noneho ahita ashakisha kumenya abantu bamukomotseho n'uwo yari we. Basanga uwo Max Jukes yari umujura ugenda wica agafata abagore ku ngufu, mbese wakoraga ibintu bibi cyane. Umva abantu bamukomotseho rero nkubwire abantu yabonye muri ubwo bushakashatsi. Yasanze yarakomotsweho n'abantu 300 bapfuye bataragize imyaka na 15, n'abantu 7 babaye abicanyi, n'abantu 60 babaye abajura, n'abantu 190 babaye indaya, n'abantu 130 bakatiwe urwo gupfa, n'abantu 310 barabakene batunzwe na leta. Asanga hari abandi 400 nabo barabatiminya kujya. Noneho uwo Max Jukes basanga ngo leta ya Amerika yatanzeho umuryango we kugira ngo urumva iyo umuntu afunze cyangwa ari umukene nk'uko nguko leta iramutunga. Yatumye leta ihomba amafaranga $1,200,000 by'amadolari. Noneho ahita ashaka kumenya gute Max Jukes bamukomotseho bose abatarabaye abajura, babaye indaya, abatarabaye indaya, babaye abakene, abatarabaye abakene, babaye mbese abantu batuma babera umutwaro igihugu. Atashaka kumenya undi muntu babanye nawe, wowe wubahaga Imana gukiranuka. Wumve impamvu ukeneye gukiranuka ko bizagira umumaro ku bana bawe. Asanga umugabo witwaga Jonathan Edwards yari umuvugabutumwa. Abantu basomye ibitabo by'ububyutse baramuzi. Jonathan Edwards yari umuvugabutumwa w'ububyutse, yari yoroheje ariko we akiranuka, abaho mu buzima bwo gukiranuka, abaho mu gihe kimwe nk'icya Max Jukes ari umujura akomokaho n'abandi bose navuze. Jonathan Edwards asanga bamukomotseho harimo vice president wa Amerika umwe. Nanone abandi bakomotse kuri Jonathan Edwards harimo abasenateri 3 ba Amerika, harimo abaguverineri 3 bo muri Amerika, harimo abameya 3, harimo aba rector ba university, abayobozi ba kaminuza 13, abacamanza 30, aba professeur muri ku rwego rwa university 35, aba avoka baburanira abandi, aba lawyers, aba avoka baburanira abandi 100, abavuga butumwa 300, aba missionnaire 100. Aba bose asanga hari n'abandi 80 bari bafite imyanya muri leta ikomeye. Urumva umwe Max Jukes yagize ubuzima ari umujura akomokwaho n'abandi bajura n'abicanyi n'abandi bantu bafite ubuzima butari bwiza baba umutwaro ku gihugu. Hanyuma Jonathan Edwards abamukomotseho
harimo abantu bagira umumaro muri sosiyete, abavoka, aba vice president, abarimu ba kaminuza. Kubera iki? Kubera kubaha Imana. So wowe rero twumva uvuga ngo nahera he, tangira uyu munsi kubaha Imana, bizakugirira umumaro atari ku buzima bwawe gusa, n'abana bawe iyo utakiriho, n'abuzukuru bawe n'abuzukuruza bawe. Ni isezerano Imana yaduhaye. Kubaha Imana bizana umugisha atari kuri twebwe gusa n'abazadukomokaho. Ndiho natangaye, nari ndiho numviye komparizo y'abo bantu babiri, ndatangara kandi ndatsinze, numva ko ni inshingano ikomeye cyane kugira umurage runaka w'ubumana usiga mu muryango wawe. Ni inshingano ubigize neza, ni itegeko ry'Imana, ni manda y'Imana, ni inshingano dufite. Sobanukiwe ko jewe mfashe icyemezo nawe ugafata icyemezo cyo kuzana umurage w'ubumana, igihugu cyacu cyagira amahoro, umuryango wacu wagira amahoro, amatorero yacu yagira amahoro. Imana itubabarire. Mbese ndatsinzwe bikomeye. Ariko noneho ndishyira, ndatekereza nk'umubyeyi uri kudukurikira ku kanya, cyangwa umugabo uvuga ati yewe ndatsinzwe nk'uko Nirere atsinze, ariko ko mbona byamaze kuzamba. Ese ubu hari icyo ngirokoye? Navutse numva ko iwacu ntawe ushaka ngo atsindeho, namaze no kurusenya, n'abana banjye bamaze kubyakira, ise yagiye aho yashatse undi, cyangwa umugore wanjye yashatse undi, abana bacu bose ni abasinzi, abandi barigurisha. Ese birashoboka? Birashoboka ko uwo muryango uhabwa undi murage? Rwose ibyo uvuze, Imana ishimwe, bishobokera muri Yesu. Rwose ipfa kutira tubivuga dushize amana, kuko Yesu bamwita mu Gifaransa bamwita rédempteur. Rédempteur ni umucunguzi. Ndashaka gusobanura iryo jambo gucungura icyo bivuga. Gucungura biravuga ngo umuntu yabaga yaratwawe ari imbata, sibyo, ari nk'umucakara, nta gaciro afite. Hanyuma uwundi muntu akaza akishyura ikiguzi kihwanye na wa mucakara akamutwara. So Yesu yishyuye amaraso, yamennye amaraso ye kugira ngo aturidiminge. Ijambo redemption, gucungura, ni ukudukura muri iyo migozi wavuga ngo ese biracyashoboka yuko ubuzima bwenda bw'ubusinzi, ubuzima bwo kwandagara, ubuzima bubi bwo mu muryango wanjye bwarangira. Yesu acungura umuntu umwe, agacungura n'umuryango. So amaraso ye afite imbaraga zidukura muri ubwo bushobozi. Ni ngombwa cyane ko tubizirikana yuko amaraso ya Yesu Kristo niyo dukoresha mu kugira ngo imiryango yacu tuyisengere. Hanyuma ibindi bigakurikira, twakora cyane bigacamo, twabiba tugasarura, cyangwa se twahinga tukeza, twacuruza tukunguka. Kubera iki? Kubera ko twabanje icyangombwa cyane. Ni ukuri ibyiringiro biba muri Kristo gusa. Ni muri Kristo gusa niho hagaragara ibyiringiro. Icyo nicyo cyane nabwira uwo muntu. Icya kabiri ko nakubwira nuko nawe ukeneye kugira izina ryiza. Ifo ko naho utuye ugira ubuhamya, ugira izina ryiza. Hari abantu uyu munsi, umuntu tuvuge nk'umuntu aje nko gusaba umukobwa wawe, akavuga n'urugendo ntanzi, akavuga ngo ngewe ngo data yitwaga Bagosora, byagenda biti waduvuga ati si byose, cyangwa se ashaka ati nitwa Osama bin Laden, wakwikanga. Ariko umuntu aje akavuga ati wenda ngewe nkomoka kwa Mandela, wavuga ati kubera iki ko Mandela afite izina ritandukanye n'irya Osama bin Laden, sibyo? Bagosora afite izina wenda ritandukanye n'irya Mother Teresa, Mère Teresa w'i Calcutta. So umva baratandukanye. So rero kugira izina ryiza uzaba ari umurage usigiye abana bawe. Uzi ko umuntu ashobora kwibuka abana bawe gusa kubera ko yavuze ati nawe na Elise, dise Elise yangiriye neza muri 1945 igihe wenda twari turi Burundi, akagira abana bawe neza. Ariko hari uwundi ushobora kuvuga ati wenda so yitwaga Idi Amin Dada, akavuga ati reka Idi Amin Dada se, kandi wumve iryo zina rishobora no kuba ibyo ise yakoraga umwana atabikora. Ariko kugira izina ryiza, navuze Yesu amaraso ye atuma rwose tubohoka, cyangwa imiryango yacu ibohoka. Icya kabiri ariko nanone nuko natwe ubwacu tugira izina ryiza, kugira ngo abana bacu nubwo baba baratunaniye, twiringire mu ijuru hamwe n'Imana,
birashoboka kuko Yuda yananiye Yesu kandi Yesu hari pasiteri uruta Yesu. Pasiteri wa Yuda yitwaga Yesu ariko yaramunaniwe. So Salomo cyangwa umwami Dawidi yari umwami ufite umutima ukunda Imana ariko yari afite umwana witwa Absalomu. Absalomu nawe yaramunaniye. Birashoboka rwose ko byabaho ariko ku ruhare rwacu twubahe Yesu niturangiza dukoresha amaraso ye dusengera imiryango yacu ubu nitugira izina ryiza ibindi tuberekere Kristo. ndetse n'ubuse neza ntaba ari njye wanduza abandi wa mugani ahubwo aba ari njye ubumugisha uhindura umurage umuryango wanjye. Yego rwose yes aba ari njye ubumugisha. Birakomeye nirinze kugera muri iyo migisha cyane mwavuze kugira ngo umwanya wacu wenda nutubere mutoya n'udukundira tuzongera tubatumire ducukumbure neza abazungu. Ariko nashakaga mbere y'uko tuzazijyamo umuntu wese yumve uruhare mu kubaka igitekanye nidushaka reka tuve mu muryango kuko uvuga nize ibintu byinshi nize indangagaciro personnel indangagaciro familiale indangagaciro national indangagaciro international ni ukuvuga ngo icyemezo jyewe mfata hari ikingeraho ku giti cyanjye hari ikigera ku muryango abana bankomokaho hari ikigera ku gihugu cyanjye hari n'ikizagera ku isi muri rusange. Uyu munsi hari umunyarwanda uri ahantu uri kwica mu Bufaransa n'urugero ntanze kimwe nk'uko hari umuvugabutumwa w'umunyarwanda uri kubwiriza muri Canada cyane byahereye kuri we bijya ku bamukomokaho bijya ku Rwanda bigira umugisha none uyu munsi ari imahanga. Biravuze ngo ikintu cyitwa icyemezo bagira ngo nacyo bikikubwiraho icyemezo kugira amahitamo yo kuvuga ati noterema no kuvuga ngo ndashaka kuzabona ijuru kuko kenshi iyo turi ku isi hari ubwo tudatekereza ko hari igihe tuzava mu mubiri tukagenda ubutagaruka tukajya gusobanura icyo twakoresheje ubuzima bwacu. Waba warakoreye ijuru ukarijyamo waba warakoreye Satani ukarimbuka. Satani ntajya twemera gutekereza rero uretse no kuvuga ngo ndashaka kuzabona ijuru igihe ntarajya mu ijuru izo mbaraga zo gufata icyo cyemezo kandi iki cyemezo gishobora kuba cyanageragezwa kandi ubyinjiremo ni nko kuvuga ngo ngomba kugira icyo mpara ngomba kugira icyo nirinda ngomba kugira ibyo nshyira ku munzani ese ndahitamo iki ndareka ese ikiguzi kikinsaba niteguye kugitanga kugira ngo nzagire icyo ndokora kuko dushobora kubivuga abantu bakagira ngo byoroshye kuko ubwo ndabivugira nko ku mugore uyu munsi uri gutegura divorce cyangwa umugabo uri gutegura divorce uyu munsi ariko akaba yumvise iki kiganiro akaba ari bushyire ubwenge kugira akavuga ati iki wacu batubaka ni nka biriya bari kwigisha ubu se ndisubira ndasubira mu rukiko mvuga ngo iyo dosiye ngo oya ese umenga cyane hari ibintu bibiri. Icya mbere y'aba bantu basobanukirwaga yuko icya mbere icyemezo ufashe uyu munsi kizatuma uzabaho ejo hazaza cyangwa uriwe uyu munsi ni resulta ni imbuto z'ibyemezo byawe by'ejo hashize. Icyo kintu ni ngombwa ko tugisobanukirwa. Ni ukuvuga uriwe uyu munsi wowe uwo uriwe uyu munsi buriya n'ibyemezo wafashe mu myaka 5, 10, 20 ishize uri resulta uri ibyo ndabivuga ari point ya kabiri nibyo nabisobanura ariko ndaza kubisubiramo ariko wowe uri produit cyangwa se uri imbuto z'ibyemezo byawe by'ejo hashize. Mu yandi magambo nanone ibyemezo ufata uyu munsi uyu mwanya nanone bizaba ari byo bizadetermina uzaba we ejo hazaza. Icyo bishatse kuvuga ni iki rero? Ibyemezo ni ngombwa cyane. Icyemezo mu buzima ni cyangwa cyane. Icya kabiri rero nicyo wari uvuze. Icya kabiri nanone ibyemezo dufata uyu munsi ntabwo bigarukira kuri twe. Mu gihe ngo nkunda umubiri wanjye reka nkoresha ibyo nshaka bongo yako barakubeshya. Ibyo uri by'uyu munsi ni imbuto abana bawe abuzukuru bawe bazaba. Abanyarwanda babivuze neza ngo uwibaheka abayereka uwo mu mugongo. Ni umugani w'ikinyarwanda. Uwibaheka abayereka uwo mu mugongo. Mu mugongo abazi ko atareba
ariko ibyo ukora uyu munsi na abana bawe no tusope isi bawamugani byose birishyurwa ibyo ukora iyo bibye amahoro abana bawe bazayasarura iyo by'inzangano nubwo warangiza ubuzima ukiba ugahuguza imfubyi warangiza ukubaka ama etage ukayabasigira bazabisarura kubera iki niko principe y'ubuzima iteye buri cyose kirishyirwa hano ku isi icyo rero ni icyangombwa cyane icyakabiri rero ku cyemezo niyo ari ibyemezo mfata bizadetermina uwo nzaba w'ejo icyemezo mfata uyu munsi kidetermina uwo nzaba w'ejo ni ngombwa ngo tugire n'icyemezo cy'uburyo bubiri hari icyemezo cyo guhindukira tukareka ingeso zacu sibyo no kuvuga uyu munsi niba nasobanukiwe yuko wenda najyaga inyuma y'uwo twashakanye cyangwa nabaga ngiye gutandukanya n'uwo twashakanye kubera iki kubera ko ntaga nyita sheri kandi harabona abonye nyita shushu so wenda icyemezo runaka ufata niba utekereje n'abana bawe n'abuzukuruza byatuma uhindukira ukareka zimwe mu nzira wagenderagamo cyangwa se zimwe mu byemezo wari ugiye gufata ugatekereza ejo hawe hazaza ni cyambere cyane ubundi bwoko bwa kabiri bw'icyemezo nashaka kugushishikariza gufata ni ugufata icyemezo noneho cyo kubiba mu buzima bwawe cyangwa se cyo kuba umuntu mwiza kuko biravuze ngo umuntu mwiza ngo asiga umwandu uzagera cyangwa se asiga umurage uzagera kubuzukuru so ese usoma iki ureba ayaye ma televiziyo wumva abahe bavuga butumwa cyangwa wumva ibiki muri ubu buzima kuko dutuye mu isi ya pluralisme yutuye munsi uwo ari wese aravuga uwo ari wese ushaka kuvugira ngo ushobora kubaho wanga abantu runaka wabona ubikubwira ushatse kumva ushobora kubaho usambana uko ushaka uzabona ababikubwiye bakubwira ushobora kubaho wireba wikunda urya amafaranga yawe uko ushaka uzabona ababikubwiye ariko rero uzabona n'abandi bakubwira ngo ubuzima ntago bugarukira kuri wowe ubuzima buryoha busangiye uzabona abandi bakubwira ngo ntabwo ubuzima bukeneye kwikunda ahubwo ubuzima ni service no gukorera abandi no kuvuga ibyo wibibamo nibyo uzaba we ejo hazaza ibyo wemera kwibibamo uyu munsi bizaba umusemburo uzabyara wowe w'ejo hazaza ibyo umuntu rero amaze kumenya ko agomba gufata ibyemezo by'ubwoko bubiri inzira ukazireka inzira mbi ukazireka warangiza ukibamo ibyiza bigira uburyo ugenda reka ntange urugero wenda rw'abantu abantu benshi bazi ariko abantu batazi amateka n'umugabo witwa Alfred Nobel niyo hava Prix Nobel de la Paix igihembo cy'amahoro cy'umugabo witwa Nobel cyangwa se bamwita Nobel Prize I think Nobel Prize Award Nicyongereza igihembo cya Nobel ni igihembo kizwi cyane cyo cyambere ku isi bagenda bagitanga mu bintu byinshi bitandukanye Nobel yari umuscientifique ndatekereza ko ari muri Sweden yakoraga yaravumburaga yari inventor yavumbuye ibintu byinshi cyane kimwe mu kintu yavumbuye ni dynamite cyangwa dynamite dynamite ni ibisasu bituritse imisozi ni ibisasu biturika cyane noneho yari yavumbuye dynamite igirwaho cyane abantu barayikoresha mu gisirikare n'abandi bantu benshi bakica abantu noneho mu myaka yabaye mu 1800 hanyuma umunsi umwe ngo baza kwitiranya urupfu rwe murumuna we arapfa apfuye bagira ngo ni Nobel wapfuye yitwaga Alfred Nobel murumuna we amaze gupfa bagira ngo ni Alfred Nobel wapfuye ndashaka kuvuga kuri cya cyemezo hanyuma ibinyamakuru biramwandika byandika nyine bya bindi bandika mu binyamakuru by'ukuntu umuntu yapfuye yabayeho gutya babyita obituaries mu cyongereza bandika uburyo yabayeho waza gufata ikinyamakuru kimwe cyo mu Faransa ngo asoma ukuntu Alfred Nobel yabayeho ujya gifite titre yitwa ngo le marchand de la mort est mort ngo uwacuruza urupfu kubera ko yari yakoze dynamite igenda ikica abantu benshi bavuga ngo uwica uwacuruza urupfu nawe yapfuye amenya ko umurage we ari umurage w'uko abantu bazamenya ko yacuruza urupfu kuma cyakemezo cyo guhindura inzira arangije imyaka y'ubuzima bwe bwose ayishyiramo ibintu byo ubutunga agiye abona awushyira mu kwamamaza umuco w'amahoro ahantu hose hari amahoro hari kubaka amahoro agashyiramo imbaraga ze wa undi wakoraga dynamite wa undi wacuruza urupfu nk'uko bamwanditse mu myaka ye ya nyuma n'umutungo we yarasigaranye awushyira mu kigega uyu munsi nicyo bagikoramo bagaha abantu
bashishikarije amahoro cyangwa se bateye imbere mu bijyanye n'amahoro ku isi yose. Uyu munsi iyo bavuze ngo Nobel abantu bose bumva amahoro, ariko mu myaka ye y'ubuzima bwe yari yarakoze ibyangwaga n'abantu icyo gihe, yari yaravumbuye nyine ibyo bintu byatumaga abantu benshi bapfa, agafata icyemezo cyo guhindukira. So uyu munsi ushobora gufata icyemezo cyo kureka kugendera mu ngeso mbi, warangiza ukazasiga impumuro nziza, umurage mwiza. Bazavuga aho watuye ngo runaka, bavuga izina ryawe, abantu bakarisanisha n'amahoro, kuko uyu mwanya turacyafite twese ubushobozi bwo kwandika izina ryacu. Iyo umuntu akiriho agihumeka, abashobora kwandika izina rye rikazabyara amahoro cyangwa rikazabyara amatiku n'intonganya. Hari abantu bajya bavuga muri quartier ngo runaka araje, umuntu akahita yumva arashishwe kubera iki? Aje kumbwira amatiku n'amacakubiri n'intonganya. Ariko hari uwundi uvuga amahoro cyangwa se ibyururutse umutima, reka wandike izina ryawe ku buryo buzabyara amahoro n'umugisha. Arakoze cyane umutuzo wacu, iminota yacu kandi yarangiye pastor turanayirenza, ariko ikintu kivuze kirakomeye cyane. Twese yuko wadukurikiye uyu munsi yumva yuko aracyara amahirwe, byose bibera kuri Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana yavuga ngo bari muri Kristo Yesu turavuga ibyaremwe bishya. Kristo niwe tangiriro ry'ibi byose turi kuvuga cyane. Rero pastor ndagira Kristo ari ku munwa, kuko turabujuje benshi cyane baririmba Kristo ariko batera imbuto za Kristo. Turavuga Kristo uhindura izina, agahindura umurage, agahindura ibintu byose amahoro, bihera kuri Kristo. Pastor urakoze cyane, nubwo tutifuza gutandukana ikiganiro cyaryoshye cyane, ariko ndizera yuko n'ubutaha nitubakenera. Nk'ubu hano nizemo ibindi bintu byinshi dushobora kuvuga, ariko ntitwabirangiza, muzagaruka ndabyizeye.